Shakiyo kuzere kankubwire ni ukuri kw'Imana abantu ntago turi beza pe ntago turi beza nge umva abahungu n'abana babi njyewe umushuti wanjye witwa Grace yarampamagaye arambwira ati Sheri nguhe pase y'ikigabo kiri hanze kikunagamo amafaranga mukavugana video call umva ibintu bya video call rwose ntago najyaga mbikora ntago nari mbimenyereye numvaga abantu ngo basambana kuri video call ariko ntago nabaga nzi ngo bikora bite nyine uwo mushuti wanjye Grace naramubwiye nti se turavugana video call gutya gusa tuganire cyangwa ndamwereka ubwambure bimeze bite nari nkeneye amafaranga pe Grace yarabizi ko nkeneye amafaranga kuko ni inshuti yanjye yarabizi ko nshaka amafaranga niyo mpamvu yamboneye pasi imeze gutyo agahita ambwira ati rikaba ari we muntu wa mbere mbanza kubaza niba ufite gahunda umuhero n'umuntu aguha amafaranga mbo arambwira ati hoya we muravugana kuri video call aba bantu bo hanze babakeneye nyine ibintu bibaruhura mu mutwe ngo ukuntu bigenza uriyambura imyenda kureba numara kwiyambura umubyinire umuzungurize ikibuno umwereka ibintu arijyara gusaba ngo kwinyaza ukitera finga arijyara gusaba ibi n'ibi n'ibi wowe muravugana tu wowe reka muguhe muvugane mva akibimbwira numvishe biri grave nibarije umuntu tugiye kuvugana ntazi ndabyibuka naramubajije nti ese gara uyu muntu duhuje basa uramuzi Grace arambwira ati hoya ntago muzi bigiye kure ariko nanjye ni umuntu wanjye tujya tuvugana gutyo akankubita iryo jana akankubita 50 rero akira muhere pase nawe icyo gihe hari samo yazani mugoroba nari ndi mu rugo njyenyine naravuze nti mpuza nawe tuvugane numva amafaranga mpa noneho ubwo ndapfa kubikora kuko nkeneye amafaranga ntago nigeze mbitindaho hoya kuko n'umushuti wanjye yarambwiye ngo basanzwe babikora ntabwo nigeze nyine mbitindaho mbo umutipe aranyandikira arambwira ati Grace ampaye nimero zawe ndashaka yuko ngo turongorana ibyo Grace yambwiye nibyo uwo musore ambwiye biratandukanye ari muri Amerika namubaza ni se turarongorana gute arambwira ati nyine kuri video call neta mbyumva nyine ndamubwira ntuke nta kibazo arangije arambwira ati turavuga n'isaha ndaguha 50,000 mu by'ukuri yari menshi cyane sinari bugesubize inyuma ariko nigeze nk'aho ari make namubwira nti eh amafaranga kari make basigira 100 gutyo nk'uwo ikinira ariko yavuga uti niyo mfite ego man ntago nari bugesubize inyuma nari mfite ubukene wa muntu ye baba we mbo uwo musore arambwira toke ntiburankurira ibyo nshaka byose nta kibazo ndaguha 100,000 umusore arambwira ngo nimbanze mwiyereke abone ko ndi seriye ahita yohereza hari agatara mukuru wanjye akunda gukoresha kuri za TikTok kari gahari mu rugo cyane katara nahari naragenda agafata ndagacana iwana mpita nikubita agafundo te vuba vuba ndabyibuka icyo gihe na nubwo ndumva ntabwo harashize nk'uko yakweze ntabwo kuri mubindi by'umweru bitatu ntogosha urumva nari mfite udusya by'umweru bitatu ku muntu ukuza vuba abafite ibisya byinshi byari byinshi ndagenda muri uwo mwanya yarambwiye ngo tuvugane fata jirete wawa ndaharura vuba vuba nyine ndagabanya nuko ndabanza ndogosha maze kogosha njya muri dushe ndabanza nditawaza nyine nabanza nditunganya pe urumva ngiye kuvugana n'umuntu bwa mbere ni umuntu uri muri Amerika 100,000 numvaga ari nka miliyoni buriya iyo wabuze na 2 umuntu akavuga ngo agiye gukubita 100,000 uba wumva ari nka miliyoni ndabyibuka muri iyo minsi mama wanjye yaramaze igihe arwaye amafaranga yaradushiranye naragujije ku kazantu hose mama yaranze gukira ariko ubwo tubona yaratangiye koroherwa ariko mu gihe yaratangiye koroherwa twabuze amafaranga yo kumuvuza nuko numvaga rero icyo umuntu yansaba gukora icyo aricyo cyose nagikora ariko nkabona nibura 30,000 nkavuza mama niyo naburaga none yibaza bankubise 100,000 naragenda avuga nti uyu mugabo agomba kumbona neza akabona ndakeye kugira ngo n'ikindi gihe
azongera mpa amafaranga. Mbo nagiye muri doshe nditawaza iwana ndahoga neza ndacyogosha neza maze kucyogosha nikubita gafondote vuba vuba nihuta cyane maze kwikubita gafondote nsigutuvuta ku munwa ndangije ndeba agasuve keza agasutiye keza ubundi ndenzaho ikanzu nyine mbo ncana ka gatara nshyiraho kamera ndamuhamagara turarebana arambwira utuke nakubonye ndabona uri seriye reka noneho nkohereza amafaranga ubundi duhite tuvugana wibuke yansabye isaha yose mbo yarakubye ngiye kubona mbona ibihumbi ijana rwose byihuse uwo mwanya kuri telefone mana yanjye we ndabibona yuko avuye hanze nyine kuri wadirimeti yababa we narishimye ndavuga ntuse koko grace muhemi icumi ndavuga nticyangwa reka mwihorewe abayafite ariko narishimye pe ntazi ngo ingaruka z'ibyo bintu ni izihe mbo umuntu ndangije nshana nuze nshyiraho video call ewana mbona ni umusore uri aho mu diaspora nyine ukiri muto ubona udakuze cyane yari aryamye mu gitanda umusore turabanza turasuhuzanya amakuru turibwirana nyine muri make mbona ntaribi mbo arangije arambwira ati rero nkunda umuntu utwaza ibintu buke buke ku buryo mfiringa nk'aho turi kumwe ndagira ngo ugende wiyambura umwenda buke buke buri kantu buri kantu buke buke rwose mu buryo bworoheje bo ndahaguruka nzamura ya kanzu nyikuramo maze kuyikuramo ngiye gukuramo suvati ho yaburetse hindukira mbanze nkurebe urumva kuko grace yari ambwiye ngo ndajya nkora ibyo ambwiye nakoraga ibyo ambwiye hindukira mbanze nkurebe ndahindukira ewana ndamubyinira muzunguriza ikibuno reka sinakubwira ndikaraga umusore ati uteye neza cyane pe ndakongera andi mafaranga ntabwo biriya bihumbi ijana bihagije ku mukobwa mwiza nkawe mbo ndabyina hashize umwanya ati noneho wakuramo unkuramo mpuramo suve nambaye agakariso k'agasiringi nako nari nkambaye uwo mwanya nyine nzi ko ngiye kuvugana nawe ngakuramo umusore ati kumbe waranakunnye akibona narakunnye noneho barayagaye arambwira ati mbere yuko tunakomeza wikiri kuvanaho video call reka mbikore turi kuvugana yankubise ibihumbi ijana sorry yankubise ibihumbi mirongo itanu nari nkubeshye arambwira ati aya mirongo itanu nguhaye ni fanta nkuguriye kuko nsanze waragiye mu rubohero warakunnye mana yanjye ufite igituba cyiza yewe gifite imishino miremire nyine avuga ibigambo byinshi arayagara narakuramo n'agasuti arambwira uti mba rubanze wegereze telefone nyirebe neza ubona hari uburyo ufata telefone nimba urimo nko kwizuminga ukayikurura wenda urugero ukegereza nk'ahantu ku izuru umuntu akarireba neza ndayikurura nyirandika hano ku gipipi neza arakireba arakireba wa reka sinakubwira hambwira uti ngaho gifungure ndafungura umva ubwo nari nishimye mvuga nti mbonye umuntu uri VIP ye baba we umve ngo niyambwira ati kuri kizi nta na kimwe ntari bukore umugabo umva turagira nyine tura ndamwereka arambwira uti fungura buke buke ndagifungura ye urugero nyine rugitazuwe hashize umwanya ubwo nawe ariko akajya anyereka arambwira ati rwose wumve wisanzuye dore nanjye ndi kukwereka sindi kukwishisha nawe ntunyishije rwose akanyereka mbo ibyo birarangira noneho hashize umwanya nibwo ambwira ati noneho igiza fone inyuma ukuremo iyo myenda mu isuki nyikuramo nkuramo ibintu byose mbo arambwira ati urumva se noneho washyukwe nyine uri muri mudu ku buryo uri inyaza bigakunda ndamubwira nti buke buke biragenda biza arambwira ngo genda wikarisa wikora ku mabere nyine pe ibyo yambwiraga narabikoraga kandi noneho ibyo bintu ni ubwa mbere nari mbikoze ariko ndakubwiza ukuri ko uko nabikoraga nagendaga njya muri mudu uko ngenda nikoraho mfungura icyo kintu cyanjye gitera imitoma nagendaga njya muri mudu ngenda nshyukwa mbo nuko ndikarisa nyuma y'iminota ingaho injiza minuki ebyiri nzishyiraho
hashize umwanya ati ngaho ishyiramo eshatu nzishyiramo utikora gutya na gutya umva narikinishije pe n'ubwa mbere nari nikinishije mu buzima bwanjye ni ibintu nari ntari narigeze nkora na rimwe ariko narikinishije umva ndagenda ndashyuha koko narikinishije ndagenda ndaryoherwa nyine numva bya bintu burya biraryoshye ndabikora ndabikora gusa kwinyaza biranga ntibikora nkumva ntago bimubirazi sinzi ukuntu nigeze gushyiramo intoki nsa nk'uzikaragiramo imbere ngiyokora mbura niba ari inkari niba ari amazi ntago mbizi gusa nzi ko ninyariye umugabo arishima arambwira ngo nibyo nashakaga umva arishima pe twavuganye iminota 30 ngiye kumva numva ndarangije pe gutya ndarangiza arabibona nawe ahita arangiza ndi kubireba muri make rwose umeze nk'uri kumwe n'uwo muntu sibirangiye sinkoreye iry'itanu arangije arambwira ati ndashaka noneho uzankurere uri kumwe n'umuhungu ngo uri kumwe n'umusore ndakubita inoti ya 500 mu igabane gusa ndareba ntabwo se umusore nzamubonara ndavuga nti ari uwo ndaza kuvugisha numve ubwo nari cyokewe n'ayo mafaranga bari bampaye numva mbaye nk'umusazi naragendeye umwe mu basore twateretanaga nzi mbona nyine uri shapu kandi ikindi uwo mukene mukubita iyo diru ndamubwira nti buri zaza twara 25 25 umusore ati tukaba twagiye ariko njye sinzigaragaza isura ndavuga nti nta kibazo mbo umugabo tuza gupanga yuko ku cyumweru ariko tuzakora iyo video call noneho nitirishwa mukuru wanjye itara ndamubwira nti nize itara ndijyane ari ahantu nshaka kujya gukorera utu video sinamubwira ibyo ari byo ariko ko ari ukujya iwabo uwo musore kuko byasabaga ko tubikorera ahantu twisanzuye nafashe iryo tara ndagenda turagenda ku munsi wa video call isaha igeze turahamagara nawe umugabo aratureba ndamusuhuza ariko umusore we bakavugana atamwereka isura mbo bidatinze yaratubwiye ati ngaho ni mu mpesho turakarisanya turategurana ariko ubwo njyewe isura yanjye ikaba yaririmo kugaragara numvaga nyine uwo mugabo naramwizeye numva nta kibazo isura yanjye yaririmo kugaragara mbo turategurana hashize umwanya uwo mugabo uti none se kutari kumwonka igitsina ndavuga nti nta kibazo nabyo reka mbikore twakoraga ibyo dusabye ndamwonka noneho ibyo birangiye turatangira turarongorana urumva turarongorana umugabo umeze nyine rwose arimo arabireba ariko nawe yambaye ubusa arimo arikinisha uwo musore twararongoranye hashize nk'iminota 20 uwo mugabo aratubwira ati ngo none se ngo mwakoze ngo n'inyuma ngo muri botu botu ntabwo twatuzi ngo ni ibiki yaba njye yaba n'uwo muhungu ndetse botu ni ibiki aratubwira ni inyuma nyine mu mabuno aratubwira ati tubikore twumva byo ni big deal ndavuga ntese bibaho umusore twari turi kumwe arambwira ngo bibaho we arabizi bibaho ndetse ngo aranabikoze ngo ndetse ngo biranaryoha ngo rero ngo tubikore kugira ngo yishime ndabona amantego umufuto ego mana akiyikozeho numva ntago bishoboka twaragerageje yanga kwinjira pe burundu atari ku yindi mpamvu numvaga nyine ngiye gusaba iryana binaniranye aravuga utoke nta kibazo ibyo nimubireke nikomereze ibindi twakoze ibindi birarangira umusore rwose tubijyamo neza birarangira inoti yacu ya sengisa turayitsindira ndashyukirwa ndavuga nti ko mbona bya bintu bibamo amafaranga umusore 25 yenda yamuha arayatwara mbo muri iyo minsi twaje kuburana n'uwo mugabo ntago nari nkimubona onulayini sinari nzi uko byagenze nkagira namubaza garase nkavuga nti se wa mushuti wawe byagenze bite ko namubuze nawe arambwira ngo ntibaheruka kuvugana ngo wenda basanga baramwibye fone se ntiwamenya icyo gihe nkaho nari mfite ariko undi musore dukundana wiyubashye umusore nkunda umusore ntinya nanjye nuba uwo musore twaragiye dupanga kubana umva umusore
turakundana, ubyo ngibyo byari ibagiranye. Umusore dupanga kubana, dupanga ubukwe, tumaze gupanga ubukwe, anjyana iwabo, iwabo baranshima barankunda, nanjye mujyana iwacu baramukunda, famiye zirashimana. Turavuga uti noneho reka dutegure ubukwe nta kindi. Mbo. Umusore yatanze inkwano, amaze gutanga inkwano, ubwo dutegura ubukwe neza, habura ibyumweru bibiri ngo dukore ubukwe, tujye mu murenge. Ubukwe bwo haburaga, urumva twihaye ukwezi, muri uko kwezi kumwe twagombaga kujya mu murenge, ibindi byumweru bibiri tugahita dukora mariage. Habura ibyumweru bibiri ngo tujye mu murenge. Nagiye kubona mbona kuri WhatsApp abantu banyandikiye ari ibihumbi n'ibihumbi, ati gute wakora ibintu nka biriya, usigaye ukina porno? Kuki? Nyoberwa ibyo ari byo. Nagiye kurambura umugabo cyangwa twenda kubana, arampamagaye nditaba, arambwira ati mu buzima bwanjye niwe mukobwa wa mbere umbabaje, niwe mukobwa wa mbere umpemukiye, unkojeje isoni mu muryango, uransebeje, abavandimwe banjye barimo barambwira tugiye gushyingiranwa n'indaya ikina filime z'urukozasoni, wabuze icyo ukora? Ndavuga nti ese ngiye ibyo muri kumbwira n'ibiki ko ntabyo nzi? Urumva deje igihe yaracemo nk'imyaka nk'ibiri uwo muntu wo hanze tutakivugana. Arambwira uti jya kuri WhatsApp wirebere iyo bibi byo wakoze. Nagiye kubona mbona ya video, ndi kumwe n'umuhungu, mbona video, ya video nikinisha isaha yose, mbona zagize kandi amamiliyoni, amamiliyoni, amamiliyoni. Mbibonye ubwoba bwaranyishe, ubwoba bwaranyishe, nanjye narebye izo video. Uzi ko iri gukora ikintu utazi yuko kirenze. Iyo usubiye inyuma ukareba nk'iyo video, narebye iyo video ndi kumwe n'uwo muhungu, ndeba ukuntu nonkaga igitsina cye, ndeba ukuntu yagiye kundongora inyuma muri butu bikanga, ndeba ibintu byose byabaye. Kandi iyo video yaje ari yonyine, ahandi akandi aho uwo muntu twavuganiragaho ntago hari hahari. Ubwoba bwaranyishe, mburi kintu nkora ndavuga nti ibi ni ibiki. Nahise mbwira shari wanjye uti ibi bintu bimaze imyaka ibiri, nta nubwo njye nigeze nkora iyi video. Njye twari turi kuri video kuri tuganira n'umuntu. Uti nyine yego ndabibona. Ariko se ubwo mbwira. Papa wanjye yabibonye, mama wanjye yabibonye, bashiki banjye, urumva naba nkikurongoye, wabaye indaya ruharwa abantu bose bakomenye. Umugore ko ari uwawe wenyine, umugore wawe basazaye baramuzi, bashiki baramuzi. Uransebeje, uransebeje, umusore yahise anambroka. Nahise njya kuri WhatsApp nsanga wa mugabo ntaraza kuri WhatsApp. Mana yanjye mpamagara Grace, Grace nawe numva yabimenye ariko ngo yayatinye kubimbaza. Ndamubwira nti gra, kariwe wampuje n'uyu muntu, basi wambabariye ugashaka ubundi buryo twamuvugisha nkamwinginga kabisiba. Grace ati nanjye simbizi, gusa njyewe nta video yanjye nigeze mbona hanze, ariko nanjye twaravuganye. Mu by'ukuri niba yarakoze screen recording bakamwiba phone simbizi, kuko we ntago yabikora ndabizi. Mana isi nijoro, mu rugo barabimenye, kuko urumva uwayibonaga yayiherezaga undi utindebera wa mukobwa, uyibonye utindebera umwana wawe, undi utindebera mushiki wawe. Ibi ni ibiki? Ubwo umusore twari turi kumwe we nta wigeze bamubona, nawe nagiye kurambura yambwiye uti biriya ni ibiki? Mu by'ukuri nta busobanuro nari mfite, sinari nzi ngo byafashwe gute, n'ibyo bya screen recording njye nta nibyo nari nzi. N'uwo Grace wabimbwiye uti buriya yakoraga screen recording ngo yibikire video, bashobora kuba baramwibye telefone. Ayayayayaya. Cyangwa se akaba ari nawe wabikoze, wenda agira ngo agaruze ayo yatanze anikubye. Ndabona zaranarebwe cyane, wanze zarayagaruje. Nabuze ikintu nkora, nifuza gusubiza ibihe inyuma ngo ne gukora ibyo bintu bitakunda. Mana yanjye, navuze nti reka ubuhamya ndetse mbubahe. Umuhungu dukundana byarangiye gutyo, mariage turayisubika, amafaranga twari tumaze gutanga y'imyenda n'ibiki byose bipfusa, na n'izi saa sinzi ngo ese nzabona umugabo, ese umugabo uzankunda akanshyira mu rugo ubusa bwanjye buri hanze, nashatse umuntu w'umuhaka ngo abinkurireho ndamubura. N'uwo nabonye abigerageza biranga, arambwiye ati ntabwo bino byakunda, byongeyeho ni ibintu biri kuri akawunti zo hanze muri Amerika, biragoye. Mu by'ukuri
ntago narenganye uwo mugabo ushobora gusanga atari nawe kuko baramwibye phone ahubwo ngiye ndirenganya nkavuga nti nabikoreraga iki kuki nagize ubwenge ngo mvuge ngo base nimba mbikoze reka mpishe isura yanjye ntago ibyo nigeze mbitekereza ntago numvaga ko umuntu yabishyira hanze mu by'ukuri mwabakobwa mwe mwabadamu mwe tuba dukeneye amafaranga tuba dufite ibibazo byinshi hari iyo umuntu aba yabuze nayo kurya akumva ntacyo atakora ariko reka nkubwire mureke tujye tugira impungenge dutekereze kabiri ese uwo muntu naramuka aguhe mu kiyaga agashyira ubwo busa bwawe hanze nta kintu kinini bizakwangiriza ese naramuka abikoze reka tuvuge yuko unabizi neza ko bishoboka wizeye ko icyo kintu nikijya hanze uzabasha kugihandoringa ni ukuri mureke tugire ubwenge twe gukururwa n'amafaranga ngo twirengagize abo turi bo twirengagize imiryango duturukamo mu by'ukuri narasebye mbiciro ry'imigani nakoze iki amahirwe nari mfite akazi nimutse muri karitsiye mva mu rugo ndababwira nti mbaye ngiye nanize isaha sindasubirayo kereka mu rugo nibimuka barumva biteye isoni nanize isaha nta n'undi muhungu urankunda kuko ubusa bwanjye buri hanze ubwo uzankunda niba ari impumyi uzankunda niba ari umuntu wenda wo hanze usanga umenyereye ubwo buzima ntago mbizi ari kumwe gukururwa n'amafaranga ngo mutagaciro mu mwandavurira ubusa kuko ndabyicuza cyane pe ndabyicuza